bahaye yangira ikirice cyose urabona ko amaraso y'imodoka yabituye reka tubashimire bakunzi bacu bakunzi ba Hembura TV tubabwira kandi ngo mukomeze kwihangana kubwo kubura umukozi Imana Pastor Theogene nkuko mubibona rero iyi ni video bamwe mu muri bagenzi bacu bagiye hariya I Kampala bareba ko imodoka ya mugonzi imeze byari bimeze bitewe byari bihagaze bite bagiyeyo namurika tubashimire yuko basimbukiyeyo reka kandi tugiye kurebera hamwe video yo mu bihe bye bya nyuma na none yagiye atangaza ubwo yabaga arimo kwigisha reka ntatinze izi video tuzirebere hamwe kandi nkomeza kwihanganisha umuryango wa gospel mu Rwanda ndetse no hanze nihanganisha umuryango wa Pastor Theogene abantu twese twamukundaga kandi twakurikiraga inyigisho ze reka navuze byinshi turebe kandi iyi video iheruka ya nyuma twumva ubutumwa yatangaga murakoze cyane mubumba baya danje ni sanga kande gisari ya pipinyeri na ba bayavuje na ba hamuduni na ba ndogo ni mubazi se mwana kanomwe aratujabutse jo bundi yaguye mwikamye sasa ariko mana we noneho narara gatarasa ndahagaruka ndi pastor kuririmba byaranyihishe ariko ndabemera ndabe korari ndayeme ko nje kuririmba mware petaga ndi gucuma urumva rero ndi mumana bare petaga cuma najwe injira azaje baririmba nange mbwirize ariko nubwo najwe injira nasanze abantu batagira amajwi baririmba hip hop urero ndumva iri kunyakama muri iyi minsi we dirije bashakira imirongo nzishirira beat Shaka kuvuga ibintu bigeze kuri bitatu bireme buza gusanga urimo imana iguha umugisha muri ibyo bintu bitatu ongera mwana mora mvuga nejo nzaba ndi kuvuga shiramo amana Amen. Muri ibyo bitatu uza gusanga harimo umuzigo wawe. Uze Yesu akuruhure. Ntabwo Yesu avuga baremerewe n'ibi bibafure. Ntabwo Yesu avuga baremerewe n'umufuka wa sima. Ntabwo Yesu avuga baremerewe n'ikiro jana cy'ibirayi. Ntabaremerewe uburemere ibintu by'imbese by'ibigiga. Ubu hari igihe abantu bagenda bikoreye ingiga. Yesara shaka guturi yangiga uracyanya rugakubita bikotira karuvati mu mutima harimo ingiga uracyanya igitenge ugakubita ho sharpe ukimaka yumanura uzamura ariko ingiga ikakubwira ngo njye imbere tugende Yesara shaka guturi yangiga ni ingiga eshatu niba ari izimpurusu niba ari zagera vere yantumbaze ariko zirako kandi ngo namara kugutura iyo mizigo araguha izina rishya araguha izina rishya ubundi mu mazina twitwa tuyahabwa n'ibyiciro bitanu icyiciro cya mbere ni amazina twitwa n'ababyeyi ababyeyi baratwita kandi amazina batwise akadufata ariko hari igihe bakwita izina ukibaza viye yari atuye ahantu hadanje ku wabaza umuntu ngo witwa nde ngo nitwa ngo mbarimo mbazi
Filipo nubwo irya kabiri ari iri Kristo Filipo ariko irya mbere nimbarimo hari nuwa numvishe kwa nyirambegeti sagiye kumwita nyirambegeti ibyo nuwitwa ariko man man shimwe kwa mu mazina Yesu atanga anyuranya nayo bakwi umva izina rya kabiri na amazina twitwa n'igihe igihe kirakwita ubishaka utabishaka igihe kirakuba ati kirakuba banza nari inyuma y'izi mwana igihe kirakwita igihe kandi usabwa kukiyoboka utakiyobotse kirakuvuna mazina ya gatatu na amazina twitwa n'ibyago Yo akoze agisi tugacika kaguru bakwitane. Yo apfushije umugabo bakwitane. Yo apfushije sonanyo bakwitane. Eh. Unje nuko nitwa. Ndi mfubye wari kuraho kajaye. Amazina ya kat umva rekari amazina ya gatatu na amazina twitwa nibyo dukora. Unyonge gara bakwitane. Utwara moto bakwitane. Utwara imodoka bakwitane. Ubaka bamwitande umufasha bamwitande ubu njewe nitwa nde pastor amazina twitwa nibyo dukora amazina ya gatanu ari washaka gusengera na amazina twitwa n'ibyaha byaha nabyo birita byaha birabatiza byaha birakwangiza bya ukora witiranwa nabyo iyo uvuga avuga bakwitande munyamagambo iyo ukora akora bakwitande umujuri bandi iyo umwe inzoga bakwitande umusinzi bakwitirira izungu murutire yewe muntu rwedesia icyuma hari nizaje dirije zitwa tujinga ibaza umuntu ahagaze kuri ko twaravuga ngo mpakajinga gasa umuntu wakajinga bamuhita ahinduka ndera Kagura truas. Jengwa la gogosi, nwamba nibere nababariye gogosi, nyirizwa gogosi. Numu ndacyahigira gogosi. Mumashira mu mukarana araza kabira umuntu ngo mbosi makagiro kagura truas. Kandi birirwa bagafungura ngo barafunguza bik. Asuka ya kakabiri. Aki kumumula katuwa mchana matala mwana bose. Samu nani za mamu. Ubgabalanji. Ubgabalanji ya hawa kuu ya ho. Ni hute mani. Amazina. Abani mitu kwa nivya. Iyo samba na wakuitande. Usamba. Uundu usoba na wakija mba kusamba na muzichari. Usoba na wakija. Fatira ijambo gusamba nukura akanyuguti kagizwa n'inyuguti ebyiri akajambo kagizwa n'inyuguti ebyiri na na akajambo ubundi kajya kugikorwa gikorwa n'umuntu umwe kikata kibi cy'abantu babiri kugenda washyiraho na kugenda kwicara kwicarana kuvuga kuvugana nufata gusamba nugakuraho na arasigara iki gusamba basa ni ikigabo kimaze gukubita urwedesia kigahura n'ikidamu nacyo kibaza gusekura cyo bagabose babasa barangiza bagahuhuka nyine bagasambana ariko Yesu ari hano arashaka kuguha izina rye arashaka kuguha izina rishya bakandi iryo zina riherekejwe n'ibintu bibiri ijambo rya mbere ngo riherekejwe no gukiranuka ijambo rya kabiri riherekejwe n'icyubahiro kizwa babazi nahuye nazo muri iki giterane zirahari Yesu wambabariye ari hano gakubabarire guhindurira amateka narababaye narangiritse isi yaranyangije iranyumvisha nisanga ndi mayibobo none se ko mvuze ko nari mayibobo yisupinga se ngayicaraho nicaye ndeko bivamo
ariko izina Yesu atanga haleluya liherekejwe n'ibyubahiro kandi uretse n'icyo n'ubugingo buhoraho kandi uretse n'ubugingo tukiri no mu isi Yesu akomora ibikomere by'ibirara ndagusengeye muri iki gitaramo Yesu akomora ibikomere by'ibirara abagabo ari ubyumvishe ndagusengeye nyuma yo kugwa izina rye umva akunyomorera ibikomere by'iki by'ibirarane abantu bagenda barakomeretse igikomere cya mbere ingiga ya mbere Yesu ashaka gutura abantu bikore ni ingiga y'agahinda igikomere cy'agahinda gahinda kaba mu ndiba y'umutima jya muri dusha gukaraba agahinda kagaguherekeza gahinda karagatsindwa urambara agahinda kakakwatufatisha ko tushiraho na sharpe tujya gusenga kakaguri gatinya kujya gusenga wagera ku rusengero kagagara ku muryango w'urusengero ukajya usirimba kakwitegereza karanguru gacuruza ukunguka kakwitegereza kavuga ati curuza wunguke ariko nitwa gahinda kabana menerivale z'abantu kagenda ukishyura bwa buzima bwa buri munsi tubamo ugatunga ugatunganirwa ariko agahinda ntikagiraho kajya Yesu niwe wenyine wamara igikomere cy'agahinda akagera mu ndiba y'umutima gahinda ntigakangwa n'amashuri gahinda ntigakangwa n'ubutunzi gahinda ntigakangwa n'aho washatse uretse Yesu wenyine ya urushawe uremerewe wishwe n'agahinda emerera Yesu akuruhure aguha izina rishya ryitwa munezero igikomere cya kabiri ni igikomere cy'amateka ye muntu wikoreye ingiga y'amateka Yesu arashaka kuyigutura mateka ni mabi teka arangiza abantu bakurebera mu mateka bakaguha n'izina rihuye n'amateka tumye nibuka inkuru z'uwitwa Yabezi Dawidi aravuga ngo hari uwasigaye wo mu muryango wa kwa Sawuli ngo amugirire neza haza umuntu uzi gusobanura harimo abantu baturebera mu mateka bakadusobanura ngarahari witwa Mefiboshete wa kwa Makiri mwene Miyeli utuye ibyo byose umwami yarabibashe igisubizo cyari kimwe ara hari witwa Mefiboshete ariko amusobanurira mu mateka abantu bakurebera mu mateka bakagusobanurira mu mateka Imana irebejo hazaza nayo ntago iceceka ifata iki ijambo ikavuga abantu bajyaga basanganya tabiryanyisha ko njye narira shemani nari kubise bye ibikoresho byose maze kuroringa abajina babonye mushumba bamenye ibyo ndi gukora bumba na abashanyeka abashanye mwana kayitufata rije bizi mane sakakana we anako kageze amuvuga ngo mubumbe ni danje babyita gusepfuza mane kandi yo amaze kwikubita tufata ingendo zawe ubwo se wagenda nka Babiloni maze gucoma agenda ganyinyi kubasiga agenda nka bapasta ariko Yesu dashaka kugusengera dashaka kugusengera Yesu aguhindurira mate aguhizina rishya uwari ibandi ubu ni umukozi w'Imana
wari rasta ubu ni pastor hari ibintu bitatu nkunda mu murimo wa gishumba mirimo ni myinshi ariko nkunda mitatu uwa mbere kwasaje busho iyo ndi gutanga igaburo ryera ndi kumanyura umutsima ndikuvuga ngo arawuterura arawumanyura ahereza abigishwa be nushaka urangije mu Bwongereza hari ameza ntiwayageraho ni pastor undi murimo wa kabiri mu mirimo ya gishumba iyo manutse muri Yorodani ngiye kubatiza manukamo gake kandi mbagiye kubatiza abandi bacibakishijwe mani nushaka uburangura mu Bushinwa ufite amangazini Mateus ari amazi niwayajyamo ni pastor undi murimo wa gatatu nkunda iyo afasha bibiri ngiye kubasezeranya mbahuje ibiganza ndi kuvuga ngo nge pastor niwe ushuti teuje kubwubashameshwa n'ijambo ry'Imana n'itoro rya adepa nyirambege tabaye umugore wa rudomoro rudomoro abaye umugabo wa nyirambege cy'Imana afatanyije ntawagitanduka mbikoze mu izina rya data wa twese umwana n'umwuka ibyari ibyanga ahita mbyeza bagataha bakararana iyo mani ibabarira mayibo bagasezeranya abana ari pasiteri wakwemeye ugakizwa bakwita indaya ku gasozi bakwita umujura ku gasozi bakwita umunyamagambo ku gasozi bakwitirira amateka ubamo ariko Yesu atangarije muri iki giterane kashaka kugwiza izina rishya ukitwa umwana w'Imana kandi ukaba umuragwa w'ijuru kandi uretse n'ubugingo turindwa mu isi twomora ibikomere by'ibirara buriya muzi paritse hariya harimo n'iyanjye kizwa buse ntanga ubuhebwa ngasigaye mburi ubwo ntanga busigara ari ama episode kizwa Yesu aguha amahirwe ya kabiri ayaguhe hanyuma y'umubabaro Yesu yangiriye neza unanjye ndi umugabo bajyaga basagajya bugogo mfite shangazi twasigaranye iwacu ni mu karara ka Kamonyi hariya mu gacurabwenge niho data avuka bagasanga shangazi n'uriyo bakamubwira ngo ifura zarapfuye ntacyo wasigaranye iyo mayibaba babonaga ko ntacyo azamara Imana aho yicaye mu ijuru ikabona nzabyara hungu nako Jehova yirawe ikabona umuryango niwo uzashiba ubu ufite pramedi ufite ansa ufite hilo fite na shani cha giti bibwiraga ko barangije gitemi uwa kane na mise kone no gishibutse ubu nitwa papa sha kizwa mani ba umugisha mwinshi yemwe abarushya n'abaremerewe mwemerere Kristo abaruhure Kristo araba nta cyaha kiba hatababarira ndumugabo nigeze manukanje wacu ibutare niho mama avuka ariko namwe munyumvire data avuka mu gacura bwenge aho bacurira iki mama akavuka ibutare aho bavuka ngahe muvuga ngo ni danje bamjarira mu biryogo niho navukiye rwampa umwana w'ikigari mama hari famiye njye suri ibutare nagezeyo sanga hari umwana w'umukobwa uri kogereza umwana w'ameza umwana w'uruhinja mukoba yacukuye kameza asasama makoma yatwaye inda bamutera inda muri kigali ajya kubyarira iwabo yajya atiri basa bakanga kumutiza nibwo kwiga ubwenge acukura umwe basasama makoma akajya amakoma y'isi akaba ariwe yogereza kane mbibonye ndababara ngeze kigali mbibwira madamu ahitamo igitenge yari afite bari bamukubura icyo twari mu buzima bukomeye nanjye mugurira utwenda twabana
mugurira ni basa n'umuti w'isabune icyo gihe waguraga senkis wa wundi w'ubururu ndamanuka ndabimushira mpamagara umuturanyi ati bwira kanaka mume tuvugana usange rwawe duhurira muri rwawe ko ni urugo ni hariya kukinekaho mama avuka twambuka igishanga cy'umuceri cya rwasave yaza amanuka ku gasozi ndi mu gishanga cy'umuceri yabonye afite ibase atera haleluya ari ku musozi angeza apfukama ku birenge atangira gusenga ngo yari amaze amezi abiri yogereza uwo mwana muri uwo mwobo yacukuye akajya ajya mu isoko rya rindi ry'akagoro hano habaga isoko mbere ya jenoside dirije ntabwo yizi wewe unyegere ngo uhe amateka mani hano hari ku gasoko ndabeshye yumvishe mu bwango mwahise kubigega rero umushumba yanyoboraga hamuseka avuga ati umujyi wose uri hano ni mapu yanjye tu umujyi wose ndawuzi nawe ukase kajya ajya ku gasoko gusaba ifunga asiga mu ngingo z'umwana adatamuka arangiye ifu y'ubugari mu cyimbo cya pude ngo amezi birashize nibwo yasenze abwira imana ngo mana nubwo naguhemukiye nkakoze isoni itorero hagwa muri iki cyacu ubusamo wambabariye kandi ikimenyetso cy'uko umbabariye ukampibase yabonye ibase yizera imbabazi z'imana mana irababarira ntutahane uwo muzigo w'icyaha ntutahane uwo muzigo w'agahinda ntutahane uwo muzigo w'amateka yesu atangarije muri iri teraniro ngo yemwe abarushye n'abaremerewe muze mumusange arakuru kandi imana imaze kumubabarira imuha andi mahirwe ubu yagarutse inaha akora ubukwe ubu imana imwubakira inzu abyaye abandi bana batatu nyuma y'ubu haracyari ayandi mahirwe wikwigirira nabi reka saba abantu mwese muri hano muhaguruke dusenga imana Jehova yiremwe mwihagurukire imana ikomeze idukubite amazina mwana ko mwicaye ndashaka kugusengera ntagahinda kakwishe n'amateka kwishe n'ibyaha bikwishe Yesu ari hano arashaka kuguha izina rishya wowe ukeneye ko gusengera uruhiye mu byaha kavuga ngo yaba ari ya pasiteri kaba ari umukozi w'imana yaba ari wa mwana w'umukobwa nanjye amenya ko yambabarira ikampa izina rishya zamura ikiganza ngo usengere imana ibahe umugisha ababizamuye nta soni bitera imana ibahe umugisha wowe ushaka gukizwa ndashaka gusengera umuntu wese ushaka gukizwa ushaka kwakira Yesu ushaka kwakira Yesu kavuga ngo amaze igihe kinini mu byaha bihorere bizane nanjye narizanye tera intambwe ngwino wihuta ngwino wiruka uwa mbere ngwino umubere shangwa n'umubere watureho umugisha tebuka muze kwa Yesu bariruka Muze. Chika yasa gwizi narisha. Matari wa igira hino. Imana ishimwe kukijijwa amaguru ataracika. Igira hino. Fite izina ry'ubusambanyi. Gwina yasa gwizi narisha. Yewe iyo tapi ihore nubona hubi. Ihorere ni basi. Nakindi. Tabuka nagutegereje. Wewe wari wazamuye ikiganza